Naragutomye baragutinya, bakubona bakijijisha, bikabanga mu nda bakajajaba, bavunjisha uduceri ngo bakujijishe, bakujijishe baguteshe uwo wihebeye. Nzakujyana ku Kivu abatuvuge tubavume, nzakujyana ku ihema abatureba tubaheme, tujye no kuri Muhazi kuko abahazi bahadushimiye. Cyo ngwino iwacu baragushaka, utege amasunzu bizihirwe, warame mu kirambi, twizihirwe mu kwa buki, tubere ababyeyi ishema. Amaso arirorera, amatwi akiyumvira, ururimi rukivugira, umutima wo waragatoye, kuko byarenze igipimo urwo ngukunda. Byageze aho nsaba Imana ngo ingire agasiga nguruke nkugendeho aho ugiye hose. Icyo nshimira Imana kurusha byose ni uko nkubona iruhande rwanjye dutuje tunezerewe. Ijisho rigutuka inkumi nturiyoberwa, narakubonye birandenga, ngusaba urukundo nishimye, ndagukunda birandenga, ndagukunda nkiyumanganya. Nkikubona ururimi ruragobwa, amaso arahuma, amatwi araziba, sinzi ko numvise akajwi kawe, ngarura agatege ngarura ubuyanja, urampumuriza uti tuza ndi uwawe. Uri inkubita ishema mu bakobwa, Imana yakuremye ndayiramya, yanteye untera kuvuza impundu, akandinda induru z'abakambye agahanga nka Rwabwiga. Niyo nacocera nkambara ubucabari, nkamera nka cacana, nzemera ncane igicaniro imbere yawe, kuko imbehe ibumbatiye urukundo mfitiye indutira kure uburyohe bw'imbuto. Niyo naba kandi umucakara, nzemera njye buhara nkakara, nzemera n'imihogo ikakare, kugera n'aho nzanywa igikakarubamba, nkemera no kubambwa. Nzagushakira ibiryoshye bikunyura, nzemera mbe umuvumvu ubone umutsama, nzahakwa mbe umushumba ubone akerera, nzaba umuhigi mbe nacyura umuhigo, ariko ntese umuhigo kuri wowe. Cyuzuzo cyuzuza inzozi zanjye, wambereye icyomoro cyomora ibikomere natuye no kutagira umukunzi nkawe, ukambera indorerwamo y'igihe cyose. Iyobera nahishuriwe nayobewe, mahoro naronse nahogoye, tetero nabonye natitiye, muza wampojeje najumariwe, impano impumuriza nahungabanye, ubuntu wangiriye umpa urukundo, nuzuye ibyishimo birenze, numva nakwishishimuriraho imyambaro. Icyo gihe numvaga nakurira agahinga kuko agahinda ko kari kagiye. Mbe zuba nota ntuje, zuba rituma ntitotomba, zuba ryanteye ubwitonzi bwuje ibyiza, iburasirazuba aho nkesha iyi nganzo yose, inkirigita igasesekara ku munwa. Urwo ngukunda ruratangaje, sinzagusenda ibi by'abasenzi, bapfa urusenda nzagutonesha ingoma bihumbi, ingoma ibihumbagiza ube umwamikazi wanjye. Zirikana neza amagambo nkubwira, ubwiza bwawe ntibuzagushuke ngo ucike ku muco wacu, icyo gicumbi cyacu, dore uraca amarenga urembera. Gwiza iteto ntiwahisemo nabi, wansogongeje ku mutsama w'urukundo, umpa ku kivuguto cy'ineza ngo tomera ku rukundo rw'umwimerere, urufutse inyota irahunga.